Iyo nabuze icyo nkora, njya mu mujyi, nkihagararira kwa Rubangura, ngacekinga umujyi. Ejo rero ngiyeyo, mbona amapengu aratambika, ndamusifura nti: "Jamaa, vipi, urava bien?" Ambonye arandembuza, ndamanuka. Ati: "Ese urakora iki hejuru iyo ngiyo?" Nti: "Nabuze i job." Ati: "Caha tuzenguruka umujyi, nanjye nabuze icyo nkora." Tugenda tureba ibintu byose, noneho duhura n'umwana ucuruza agakarito. Ati: "Ba bosi, muranzingura se?" Ndeba amapengu nti: "Ese buriya aragira ngo tumuzingure atazinze?" Mapengu aranseka ati: "Ni imyaka." Mapengu aranseka ati: "N'imyaka umaze muri Kigali nturagura inkoranyamagambo y'uyu mujyi, mbese dictionnaire cyangwa dictionary. Tega amatwi ngusobanurire. Iyo bavuze kuzingura, bisobanura gutera akantu cyangwa kuguha icyashara. Iyo bavuze ngo mwana, ntibaba bavuze uwonka, ahubwo bivuga umuntu w'umujo, umunyamujyi, I mean. Iyo bakubwiye ngo iriya cusite cyangwa manyoria iracira amazi, biba bivuga ko uriya mwana w'umukobwa ari fiti. Iyo bakubwiye ngo uriya mutipe yaranyereye, bivuga ko uwo musore akennye biteye agahinda. Iyo bavuze ngo kanaka apfuye azira iki, uramusubiza ngo yapfuye azira urukundo, bivuga ko azize ibikoko, sida muri make. Iyo bakubwiye ngo vieux, baba bakubashye, mbese uri muzehe, ariko ibyo ni bya wananchi, abasiviliyani bwana. Naho bariya bagabo bose bambara imyenda isa itangwa na leta, nushaka kububaha cyangwa kwisabira akantu aka n'aka cyangwa kugumya kwinywera nyuma y'amasaha y'umukwabu, abo bagabo bose uzabite grand frère cyangwa se afandi. Niyo yaba ari local defense, yitwa fandi. Ariko icyo gihe urumva ko hari hakiriho nyine ba local defense. Uyu Mapengu arimo gutarasa mu mujyi rwagati. Nabajije Mapengu akantu ntarumva neza, nti: "Ese Mapengu, ko numva wowe ururimi rwo mu mujyi rukamiritse, ko hanze aha numva abantu bose bitana baby, chéri, chouchou, mignon, honey, dear, ibyo bivuga iki? Bihurira he?" Mapengu yarasetse, numva mbaye igicucu mu maso ye. Ati: "Ayo ni amazina abanziriza kwandura ya ndwara y'urukundo. Ayo bayitana kugira ngo uburiri buyabazwe. Nihagira ubikwita, mwana wanjye, uzahita umubaza uti: 'Kuki wifuza ko mpfa kandi nkiri muto?' Amagambo yabaye ayandi, urivugira bakumva ibindi. Ariko rero ngo ururimi rurakura da, ni uko gusa Ikinyarwanda cyo kirimo gikura nabi. Nawe se ngo kugenda ni ukunyorosha cyangwa gutabanyika cyangwa guhamiriza, gutarasa n'ibindi nanjye Mapengu ntazi. Gusara ngo ni ukwiyubaha, Mützig ngo ni amasaka, Primus ngo ni mazutu cyangwa giswi, umubyeyi ngo ni domere, umusaza ngo ni viyebare, mbese byose byabaye imyasi. Mape, ndumva nawe byarivanze. Ubu se uzajya ava mu giturage azajya yumva iki? Ibyo ari byo byose birasaba ko haba habasemuzi." Mapengu agiye kunkandagira ati: "Reka abantu b'abaginga nkamwe, nta mwanya muzongera kugira ino." Mapengu mbona arebye haruguru, abona umuntu, ati: "Dore uriya mujo dufitanye appointment. Busirikira uzunguze kidogo, tutazidi jamaa." Hagenda Mapengu, nanjye nkomeza umuhamirizo muri Kigali.